Reka nongere mbahe ikaze kuri Vibe TV show. Twagarutse ubu noneho tugiye kukwereka uburyo bafungura YouTube channel. Hanyuma nawe ugatangira gushyiraho video zawe bwite bufatika. Yabenshi bajya bibaza ati ni gute wafungura YouTube channel. Iyi video rero nigiye kukwereka uburyo wafungura YouTube channel yawe nawe ubwawe, hanyuma nawe ugatangira gushyiraho video unashaka na subscribe. So iyi video rero niyo nabazaniye kugira ngo mbereke uburyo wa creatinga YouTube channel. Kuri utarubizi rero cyangwa kuri udukurikira ariko utazi uburyo wafungura YouTube channel, ndagushishikariza gukurikira iyi video yose ukayirangiza. Yes. So nta birenze rero, fa kuba uza gukurikira iyi video maka irangiye. Uraza kumenya byose kubijyanye na YouTube. Kubijyanye na YouTube uraza ubimenya. So natinze rero reka nangire nk'ibisanzwe ndajya kuri YouTube, urafungura data zawe. Hano ngiye zanjye zirafunguye, hanyuma ujye kuri YouTube yawe, YouTube usanzwe ukoresha. Ngiye harimo password, ariko password nashyizemo password y'urutoki ya fingerprint. We hari gibe nayirimo, nge nta kibazo, ntubigire ikibazo. YouTube ni isanzwe, ni usanzwe ukoresha, ni YouTube ariko atari YouTube Go. Ku bantu bafite YouTube Go nyekaho bidakunda, kuko ira YouTube Go ntago igikora, kuri YouTube isanzwe nikora. Nk'ibisanzwe rero kubona ko twageze kuri YouTube yacu. Nk'ibisanzwe twageze kuri YouTube ya channel yacu. YouTube isanzwe nyine tusanzwe tureberaho video. Wowe ikintu uri bukore rero, uraza kuri kano kantu ka hano, sinzi niba uri kukabona. Uraza kuri kano kantu ka hano, Murihangana telefone yacu iri kugenda gake, ariko ndabikwereka. Isubiye inyuma. Nk'ibisanzwe ni kuri YouTube. Phone yacu iri kugenda gake, ariko murihangana. Ni ibintu byoroshye cyane, urabona ko byoroshye. So nk'ibisanzwe ndagira ngo urebe, witegereze neza. Urabona haruguru mu nguni, ni phone iri kutugwa, ariko ni ukugira ngo bibereke neza. Ariko nyine muri kubona hari hejuru mu nguni hari akantu kana, iriya ni email yawe uba warafunguye. Kari akantu kana uri kubona hano ruguru, iyi ni email yawe uba warafunguye. Kwa ko nitwa Nsengiyumva hazazana, ariko iyo bishaka ntabwo kari akana kazaho kiraho ifoto. Byose tuzajya tubireba uburyo washyira ifoto kuri channel yawe. Ariko reka tubanze turebe by'ingenzi. Uraza ugakandeho, numara kugakandaho rebe neza witonze. Hano hejuru araguha ngo barakwereka email yawe, bakwereke n'amazina yawe wanditse kuri email. Wowe ikintu uri buze guhita ukora nk'ibisanzwe, nugera hano ikintu uri buze guhita ukora, uraza kuri kano kantu kanze nkabereke. Uraza kuri kano kantu iwa channel, wibuke ko nta channel ufite.
uraza ugakandeho wacana. Numara kugakanda turategereza akanya gato biri kurodinga. So urabona ko turahageze. Numara kugera kwereka bisa. I'm sorry. So sorry. Tugarutse kuri ya page yacu bari baduhaye. Urabona iyo ugeze hano, kwa ko na channel ufite, iyo ufite channel bahita bakujyana kuri video zawe no kuri YouTube channel yawe. Ariko iyo udafite channel noneho bahita bakwereka ino page. Hano hambere habanza muri kuhabona, ndakeka muri kuhabona akantu ka mbere kabanza, kano ka mbere kabanza. Urabona ko hano bahita baguha ngo shyira ifoto. Bya bindi nakubwiraga. Ariko tuzabyiga neza birambuye. Ikintu hano tuje kwiga ni uko wa creatinga YouTube channel. So hariya rero uhita uhashyira ifoto iyo ubishatse. Noneho rero hano ha kabiri, iyi page ya kabiri nako name, hano hakurikiraho ha kabiri, hano hasanzwe ni name, izina wakita channel yawe. Ese iyi channel ushaka gufungura wayita irihe zina? Niye zina ushaka kwita YouTube channel yawe. So urugero njyewe reka nze ndanyite, rakana no kuri akantu kameze nk'ikaramu baguhe kwandika izina rya channel yawe. Urugero njyewe channel yanjye reka nyite channel yanjye reka nyite Ukwezi TV. Ukwezi TV. Iyo umurangije kubyandika uhita ukanda save hara hejuru. Save. Uhita ukanda save wowe ugategereza. Wowe bihita birangira nta bindi. Wowe niba wiyananije kwita izina bihita birangira Ukwezi TV YouTube channel yawe. Noneho uhita uza hano handitse ngo create channel. Hano handitse create channel. Hano handitse create channel. Muri kuhabona? Hano handitse create channel. Ugahita wakirika. Iyo umaze kwakirika urategereza akanya gato. Hano bagahita bavuga ati channel created. Channel created. Niko bahita bakwandikira. Ukwezi TV. Ukwezi TV no subscribe, no video, more about this channel. Please, hano iyo uhageze wowe ikintu bisigaje no kuba wafite video muri gallery yawe cyangwa se kuri memory yawe ya phone yawe. Wowe nta kindi tukora, uhita ukora upload video hano ku channel wayifunguye ugatangira gushaka aba subscribers. Twibutse ko kugira ngo uhembwe bisaba aba subscribe 1000 na watch time 4,000 amasaha 4,000. Hano ni ukuhigira uko wafungura YouTube channel. Kuri wowe uzabona iyi video uzatwandikira n'ibindi mushaka ko twigaho byinshi cyane. Murakoze. Nge nari Nsengiyumva. Iyi ni Vibe TV show nk'ibisanzwe. Kora subscribe kuri utarayikanda, hanyuma uzarushaho kumenya n'ibindi byinshi cyane nko kuverifyinga account yawe,
gushyiraho thumbnail kuri YouTube n'ibindi byinshi cyane, ko washaka subscribe nyinshi, ibyo wakora byinshi cyane tuzajya tubibagezaho. So nkeka rero ko wowe wakurikiye video itukora nganditse ngo create, ubwo ni ugukaratinga video nyine, cyangwa se hasi ahangaha kuri akamenyetso ko guteranya kuri bamwe bagafite, cyangwa se kuri wowe ufite machine hari ubundi buryo bashobora ku uploadingamo video. So murakoze rero, njye na Nsengiyumva ikiganiro nakagaruka kuri Vibe TV show. Sawa, murakoze.